umunyamakuru wari umaze igihe afunze mu nzererezi nahise nibuka bagira ubusa nawe ukuntu ngo yagiye gusura cyuma Hasani nawe ejo bundi ntiyo byazagutangaza uretse niba abanyamakuru bitangiye kuba wazana bagira ubusa ejo bundi umva ngo ari mu nzererezi niba umunyamakuru ajya gusura mugenzi we bakaba atakwemera ko ajya kumusura undi nawe arundi nabonye nawe yitwa ngundi neza nawe ngo yagiye gusura nawe banga ko asu umuntu ngo ntafi umuntu ngo afite passport y'u Rwanda ni ku ruhande rw'umunyamakuru undi kuko agira ubusa we yarabyujuje ku passport ngo ntiyemere ngo urwo nurwita kwaza rutagiye ngo mbwire urwego rubaho mu gihugu passport itangwa n'igihugu uzi ko passport burigira utiranga muntu kubera ko passport ni international iranga muntu ni national iranga muntu rero ni ukuvuga ngo kugira ngo baguhe passport ubu ufite irangamuntu bishatse kuvuga ngo passport ibikubiyemo na bya bindi byose biri mu irangamuntu byose birimo kuko iba yatanzwe n'igihugu natangajwe numva umunyamakuru avuga ngo yavuganye n'urwego rw'ucusinzwe imfungwa n'abagororwa ngo bavuga yuko ngo nubone ngo gusura ngo ufite passport ngo bitemewe ibyo bintu icyo gihugu cyaba ari cyawe cyaba kigana ku munyamahanga si yaje yamo neso umuntu w'umubiri igeje gusura umuntu hano yakwerekana irangamuntu y'umubiri cyangwa guherekana passport ibi bintu bikwiriye guhinduka byanze bikunze nawe ubundi abanyamakuru ni mucunga na mwese murabi nzererezi mwese bajya kubafura muhaguruke muvu ugomba kurwanya karengane uretse kugenda nakunda kubivuga gereza abantu ntago bahakwiriye abantu bakwiriye kurwanya ibibazo byose biri guhohotera abaturage uburenganzira kirenga ukora byanga none ejo bikakuzaho none ukabya ejo bikakuzaho byanze bikunze uzara kana numvise no munyamakuru avugamo cyerekeranye n'uburyo RMC yamwitaye yamuvugiye kuko atarafite ikarita mpita nibuka dosiye ya cyuma ndi ukuntu bimeze ukuntu we babi kubera ko cyuma we yahigwaga cyangwa yashakishwaga buriya hari urwego rurenze ibyo ngibyo rwagiraga bishatse kugaragara ko uyu ngoboka wafunzwe yarafitanye ikibazo n'akarere nk'akarere icyo gihe upfowe karongi ariko kitari ikibazo ku rwego uburyo icyo nabayemo nicyo mvuga uburyo birabiko bisetinze politika bisetinze neza ariko implementation uturere tuyikora nabi no kuvuga ngo hari ntanzererezi ibayo n'ese umuntu ufite ushobora gusanga umuntu ufite miliyoni 200 ni inzererezi no kuvuga ngo wa muntu wese babona yuko yakoze ibintu bitagize icyaha ariko bashaka gufunga bashaka kwigirizaho nkana bamujyanayo bashaka gukanda bamujyanayo bakubwira ati nyine twabonye ko mujya mu nkiko mukadutsinda cyamuhariye ari byo nshaka yuko ndashaka no kuzandikira inteko ishinga amategeko ibi bigo amafaranga bigendaho bagakwiye kugaragaza rero cya kigo kitonga kimaze imyaka 10 bazatwereka ati abantu bavuye ma kuko ni ikigo cyo kugorora nonese iyo ufashe umufroderi ukamujyana iwe wamwambuye wenda ibifuso ye wamwambuye ifuso ya caguwa ukamujyanayo ubu mujyanyeyo uyu munsi turaganira ku buzima bwa hano mu Rwanda ariko ikintu kiri gutera kibabaje cyane abaturage bageze aho rwose bavuga bati n'urupfu n'ubundi no kwiyahura aho umuturage rwose abivuga akabibwira itangazamakuru ati niho hahandi rwose ati niho hahandi hacu tuziyemeza nyina tubona gushoka tukiba baziba bande ikintu kibabaza cyane ahangaha nuko nyine umuturage aba yiba umuturage ariko nasanga ntacyo afite urumva ziba ufite cyangwa se amere nabi ufite biteye agahinda ni bya bindi nabwiye abantu rero mbabwira nti ikibazo mwagombye kureba hantu gituruka kurusha uko umuturage yakirebeye ibi ni ibitekerezo by'abaturage ikindi ku rundi ruhande abaturage bari kuzitura ibi bireta iri gukora ntago ari byo kuzitura amatungo y'abaturage ngo bagiye kwishyura ngo bagiye kwishyura mitewere do sante kuzitura inama ihene n'iduki twose aho umuturage yagize biriya bintu bigeze kuba mu majyepfo niba ari zahehe none ubu no mu majyaruguru ariko buriya hari ikintu kiri kuna gitangaza abantu iki gihe kuva na kera kuva nabaho buriya amajyaruguru y'u Rwanda cyari ikigega gikuru cy'igihugu cyerekeranye ikintu bita ibirayi iyo wavariga ibirayi ibirayi byo bya gisenyi ruhengeri ariko kubona abantu mu majyaruguru bataka ibiryo inzara yarabishe niho hasigaye hirirwa ubugizi bwa nabi niho baremye imitwe y'abaturage birirwa biba abandi birirwa ni ibibazo byinshi cyane urikurikira mu majyaruguru ni naho wumvise ariya mu gice cyegeranye na Uganda bomoka bakajya muri Uganda kuvuza yo kuko buriya Uganda bari iraburera nayo kubera Uganda icyaguhahirayo kuvuza y'abana ibiki none no kujya kuvomayo
none ubu ngubu aho umuturage ageza aho abura na mitiweli do sante ariko byatewe n'ibi bintu leta yakoze ariko nayo kubikora ku ruhande rumwe nayo buri wasanga atari ahubwo ikigega cyarakanye ntekereza ku kigega cyakamye uswat bakareba bati situation economique turimo cyangwa se ibihe tunarimo na wamenya burya bitewe nuko babona ibintu bimeze bashobora kubona gufata les mesures zidasanzwe zimwe bita sine kwa none zidasanzwe akavuga bati amafaranga niba twari dufite nk'abakene nk'ibihumbi n'ibihumbi wenda twe twashyuraga mitiweli kabagende bayishyure ku ngufu kabone nubwo ineye bayigurisha sakindi zabibyara kindi bayigurisha bayashyire muri mitiweli mitiweli yo twayo hene yawe bakayigurisha bigenda bite uzajya kwivuza numara kwivuza wibuke kwiyugiye no gufata igipande ntabwo igipande ari ubuntu hari amafaranga utanga nubwo yaba ari make ariko igipande hari amafaranga ugomba gutanga niba ari ijana niba ari 200 igipande urakishyura cyangwa akarimuka akishyura uko ugiye ukayatanga iyo ugiye kwiyandikisha kugira ngo bakwandikire kuko utangiye resebusi baguca amafaranga iyo bigeze rero mu kwisuzumisha niba ari amafaranga y'ibizamini hari amafaranga y'ibizamini utanga niba nibyo byose ntago ari ubuntu bwo bavanga mitiweli do sante ngo byabaye ubuntu ntago bibubuntu hari aho bigera noneho ahantu bikomera wenda ayo mafaranga yo bari make zo nk'uko tuba tugenda ari dukeya ariko wenda natwita dukeya pari raporo wenda nuko hari igihe naba ndufite ariko hari uba atayafite bitewe n'ubuzi hari abagera yari umukubita yari adafite n'igiceri cy'ijana ati ibintu byankomereye ugasanga ari no gusaba abantu bari aho ngaho ariko nanone iyo bigeze noneho mu cyo bita umuti ordonance urudonanse niyo bahita bagukubita bategera ujya muri farumasi ugasanga umuturage uri 10,000 20,000 5,000 3,000 ugasigara bikarangira ikintu nabonye cyakora ashobora kuguha ni prastamoro kera bajyaga baguha cyakora batagaga nk'imiti ya malaria hari ibyo bavuga batabagore batwite kamye mu byo ugiye kubyara burya bishobora kukubera ibintu birebire cyane ugiye kubyara udafite mitiweli nanone iyo ugiye utafite mitiweli byo bibi bibazo birenze ariko igihe uri kubyara bakubaza cyangwa nabwo hari urudonanse baguka zajya kwigurira imiti nayo yose yose burya ntabwo bayiguhara imiti ishyirwa kuri mitiweli nabyo ngibyo bigenda bibaho yego ntabwo amafaranga bangana ukurikije n'utayifite kuko utayifite bamwigirizaho nkano kuko hari nk'umuntu nzi wagize impanuka mbona bamuciye muri miliyoni zingahe kubera ko nta mitiweli yari atarafite ariko uyifite nyine urumva niba baguce nka miliyoni 2 ni ukugabanya kimwe cya 10 baguca nk'ibihumbi 100 byose wagize ngo nibikeya nibyo bihita byereka bigaruka kuri ya mitiweli ugasanga nabyo ni ikibazo ku buryo nubwo wabaho mitiweli ntiwarembera kwa muganga mpita ngaruka kera ndibuka ndi umwana mutoya ndibuka wiga primeri ndumva ari nka za 89 ndibuka na 89 90 gutyo hari ndumva ari nko muri 90 gutyo icyo gihe ndibuka ko iyo wafataga nka nuza wabaga uri ku ishuri ni muri za 90 wafataga agapapuro urwariye ku ishuri cyangwa se wagiye ku ishuri urwaye waragenda ukajya kwa muganga ukerekana ko uri umunyeshuri gusa mwarimu yakwandikiye agapapuro nta kintu na kimwe bagucaga byaba ari ugupfuka ibisebe byaba ari indwara warwaye umeze gute iyo wabaga uri umunyeshuri bakuvuraga barakuvuraga wajya mu modoka uri umunyeshuri ugasaba banakugire ni mugiye muri tagisi n'amafaranga utanze ariko ubu tagisi cyo muvugana n'icyuma ibintu byarahindutse ubu rero mwiyi minsi ni iminsi mibi mbona ari n'iminsi itarigeze ibaho ku banyarwanda ukurikije uko ubuzima bugenda bujya njya nkunda kuvuga ni mujye mugenda mukubita abantu wenda ibyo byose umuntu wese ushobora kuba yarageze mu ishuri azi ukuntu ushobora gufata ikintu ubukungu wenda niyo unanarebye ubukungu uti buragenda buzamuka ubungubu ibibazo bigenda bizamuka kandi ubundi bibazo niba tuvuge inkotanyi zarafashe u Rwanda muri 94 wenda tuvuga ko icyo gihe hari ubukene kubera ko igihugu cyari kivuye mu ntambara n'ibibazo n'ibiki byose none aho kugira ngo ibisubizo cyangwa ubukungu bugende buzamuka kuri buri munyarwanda ahubwo haragenda habaho shiti buragenda bumanuka ukurikije uko ibintu byo gihe byari bimeze kuko ukurikije icyo gihe uko ibintu byari bimeze za 97 2000 na kangahe ugasanga ubukungu abantu bari bafite ibyo kurya abantu bari bafite the transport ukuntu yari imeze mw'ibyo bihe ubona ubu ngubu ahubwo bigenda bimanuka ubukungu bw'umunyarwanda ni ukuvuga ngo buramanuka ubukungu bukenera urwo ngubu buba bugenda bugira gute butumbagira fonction d'etat ukurikije uko ibintu bigenda iminsi igendeza iyi minsi ni iminsi iguye njya ku isoko ariko se ahura najyayo ujyanye iki nabyo ni ibintu bitoroshye banyarwanda n'abanyarwandakazi ndumva turi bugende tugaruka ahanini kuri ibyo bintu by'ubuzima bw'umunyarwanda muri iyi minsi
umunyarwanda ntago yorohewe. Hano rero mbanze mbasuhuza abadukurikira mwese muri hirya no hino mu Rwanda, nsuhuza cyane cyane abadukurikira muri mu majyaruguru y'u Rwanda, hari mu burasirazuba, hari uburengerazuba bw'igihugu, ndetse amajyepfo, umujyi wa Kigali, mwese mukomere cyane, ndabashuhuje mwese. Ndetse hari abanyarwanda bari mu bihugu bigiye bitandukanye, mwese mukomere cyane, Uwiteka akomeze abane namwe. Ndabashimye kandi ku buryo mugenda mukurikira ibiganiro byacu hano, ndagira ngo mbasabe kugira ngo mukomeze mugire courage, ntukarebe ngo ugende niba udashyizeho like, comment, subscribe, nayo ibikenewe. Twizizi rero ku bibazo abanyarwanda bifitiye nibyo twavuze turi buganireho muri iyi minsi. Iyi minsi ikintu kiri kuvugwa cyane hano mu Rwanda, nahereye ku majyaruguru, amajyaruguru y'u Rwanda, nk'ikigega ubona gikomeye, nk'ikigega ubona cy'igihugu, nk'ikigega ubona cyagombye kuba gikize. Amajyaruguru ni ahantu hagiye, amajyaruguru wenda reka mvuge nka Gisenyi na Ruhengeri, ni ahantu hagiye harangwa n'imitwe y'insoresore cyane, uretse ko atari naho gusa. Iyo ugiye mu gice cya Ruhango na za Kinamajyepfo naho usanga bimeze nayo, baranicana mu buryo bukomeye. Ariko no mu majyaruguru mwibuke yuko naho bagenda berekana umutima, bavuga bati hano hari abantu bambura, hari ibihazi, hari abisi bihazi, hari abuzukuru ba shitani, hari abaki. Ibyo byose bigiye bihari, ariko bituruka ku kibazo cy'ubukene bugiye buri mu rubyiruko, ku kibazo cy'ubukene buri mu baturage. Noneho ubu ngubu ikibazo gikomeye abaturage bari kwerekana bati twibwiye umunsi aho bigeze, bari kugeraho baza bakazitura agatungo wari ufite, waguze agatungo kugira ngo urebe ko wabona agafumbire uzashyira munsi y'urugo, cyangwa ndetse hari n'igihe n'umuntu uba warakakugurije bakabatira atungo n'iryo kwa mwizerwa, ntabwo yishyuye mitiweli do sante, bakazitura bakajyana umuyobozi uzinu utinyu ubusi yuzituye iryo tungo, wenda ubutari ryari kuzabyara rikatanga umusaruro mu byukuri. Ubuzi yuko icyo kintu ukoze ari iki, iyo kintu ukoze ubutekereza ko kizamarire ubutaha bizagenda bite, ubutaze n'uzuzazituriki uzamuzitu, harani nabari none nabari gufungwa kubera ko batishyuye mitiweli do sante. None se umuntu yikebeho, reka tubaze tugatoya twumve abo baturage bo mu gace k'amajyaruguru ko bimeze. Njewe kurigeza kuri izi saha navuye mu kazi nayengeza hano ku isantere yacu aho dutuye, nsanga intama ziba ziritse, ndabaza ngo basize intama ko ziri aho ngaho nyinshi, ni iziki? Ntambwira ngo nimuhaze gitifu bazikuye mu baturage ngo kubera ko batatanze mituweli. Jewe nk'ubu nari natabaraje bansaba mituweli ntanga ibihumbi cumi nk'ubu munsi, ejo nagarutse kuri ntanga cumi n'umunani, ndababwira ati wenda mutegereze nshaka ubwo umunani, aho kugira ngo bategereze muri ubwo umunani ubone, aho kugira ngo bategereze bazitura intama barayijana, umaze kuyijana nta n'umwe ugomba gukura. Yatwawe nani? Ni ba gitifu. Gitifu w'umurenge. Bashingiro? Intama arayijyana? Barayijyana, kuko gitifu ako karimo bayijyana. Ne uwitangiraga mituweli wese, ubu rero nta cyiciro cya mbere kikihari, buri wese ni uwitangira mituweli. Ngira ngo uraho ngaho n'abaturage mwiyumviraga bagendanye nawe hano mu murenge wa Shingiro mu karere ka Musanze, bavuga ko hari abaturage bahangayikishijwe n'uko ubuyobozi bwabo bubatwarira amatungo abandi bakabafunga bazira kudatanga mitiweli do sante. Uraje ufasha umuturage kubera ko yakennye, kumufungira ko yakennye. Ni ukuvuga ngo mu Rwanda gufungira umuntu kuko ari umukene si ukumufungira iki, wenda ngo wamufungiye inzu n'iki, kumufata akajya kumufunga ntabwo yatanze mitiweli do sante. Ubuze niba atayifite agiye gufungwa, wamuhaye akazi sukari ko atabona mitiweli do sante, muhe icyo akora, muhe icyo akora urebe ko atabona mitiweli do sante. Ibyo biri mu bibazo biri hano mu Rwanda byugarije abanyarwanda kandi bikomeye, atari ibintu by'intuza, atari ibintu byo kuvuga ngo iki ngo iki ngo iki, ni ibibazo bikomeye cyane biri gukomera abanyarwanda. Noneho rero apari yabari abantu turajya tugenda tugaruka ku bibazo bigiye biri hano mu Rwanda, apari yabari abantu ngira ngo baho mu majyaruguru, nuko twagiye tuhavuga tuvuga tuti ntago buriya abantu mu majyaruguru uzana barebe ari apparence physique ya mu gukora, tuzikora abantu bahingaga mu gukomera barakomera. Uretse kunjya bigarukaho hari umuntu twigeze kujya impaka ambwira ngo abanyarwanda ngo babura gukora ngo bakirwa batakinza, ndamukagira Imana nta kintu abanyarwanda bataba bakoze.
abanyarwanda barashakishije baracukumbuye barirukanka hirya no hino barirukanka muri Aziya barirukanka muri Amerika barirukanka mu Burayi barirukanka none abari muri Afurika ngira ngo ibyo ngibyo murabizi nta munyarwanda ukwiriye ubuze reka mbabaze iyo muvuga ngo abanyarwanda ngo bari imbere mu gihugu nuko ngo badakora ngo nuko ngo impamvu ngo bakinyi ngo nuko badakora hari umuntu nabye twabigiye impaka wo hanze naramubwiye nti ubwo nubwishongozo wakuzana mu iki gihugu kaza ugakwa kugi umuntu yarahunze yarahunze ahunga igihugu aragenda afite icyamuhungije wenda ni impamvu wendo z'ubwoba n'ubuzima ni intambara ni ibiki byose kuki utagarutse ngo uzurebe none niba wumva kuki isi uri gukorera iyo ngiyo kuki utaje gukorera mu gihugu hari uwo twabigiye impaka ngo abanyarwanda mubwire ngo mufite opportunity yo gukora mufite ibiki ubuzima none se wenda twigarukire hariya muri Malawi hari abanyarwanda ngo bari barubatse bameze neza bamerewe neza tubyarazamutse amazu barubatse bahinga bacuruza bageze ejo muri nibabirukankanye byagenze gute se ndavuga ngo akari ku munyarwanda ntago katworoheye hirya no hino none wibaze niba wirukanka uri iyo ngiyo kure y'u Rwanda wenda muri Afurika cyangwa se mujye munanareba umuntu akaba ari iburayi agatinya kuvuga ati ntavuga bikagenda gutya ntavuga bikagenda gutya ngumbwira none uri mu Rwanda we biba bimeze bite yahinze yavuga kugeza hari mu rutsiro hari abaturage basenyewe n'ibiza naho ubwabo nabo bari gutaka none basenyerwa guse kubera gusenyerwa n'ibiza iyo cyabaye nk'iturufu yo kwerekana ngo n'ujya kuvuga ukavugana n'itangazamakuru nta serivisi uzahabwa kandi koko niko bigenda iyo uvuganye n'itangazamakuru cyandije kwa wa munyamakuru we what is service umwe watangarije ibya abaturage bamaze reba igihe biza byabereye ni bya binagaruka aho rugendanye na mitiwere do sante hari uburyo byakorwaga mu mibe byashize bakavuga bati abantu bari mu kicire cy'ambere tuzajya tubishyurira mitiwere do sante muzajya mwivuriza ibuntu kamemo ntiwanamenya niba baranaye bishyuriraga ni itanga sugire wasaga bayatangaga barasaranganyaga nabo ngabo batavuze ngo banayamenyemo politiki bifite ibyayo bigatuma ari byo bya biri nawe ujyayo ukasanga n'umuti wakagombye kwivurisha ntiba wuguhaye baguhaye ordonance ngo ujye kwigurira undi n'ubu ngubu none uko bintu bimeze babandi bose abantu bagiye kuri memo point de garite ari byo biri gutuma abaturage n'uwaragijwe itungo n'uwahawe agatungo ati ndakuzitura iki gitungo kugira ngo ujye ubona agafumbire bari kugenda bakakirukangana bakajya bakajya kukagurisha ngo bari kumugura miti we dusanze aricyo nibaza ubutaha bizagenda bite none hari ibindi biri gutangazwa icyerekeranye ngo n'abaturiye isoko rya rusheshe mu murenge wa Masaka ho mu karere ka Kicukiro baravuga ko batewe impungenge n'amazi ava muri iryo soko mu gihe cy'imvura kuko ngo abangiriza bagasaba ko bashakwa uburyo yafatwa hano mu Rwanda ngira ngo ibyo ni ibintu bimenyerewe mu by'ukuri yuko nta muturage ubugomba kwangirizwa ni n'amazi urayafata aha rero ni kwa kundi bigenda leta igakora ibikorwa remezo yamara gukora ibikorwa remezo bikajya kwangiriza abaturage b'abaturage bakaza birukana ngo ntibiza kandi aribo bateje byabiza nubuva ngo ni isoko ni sawa kuko ni iry'abaturage niba wubatse isoko teganya n'ingaruka zishobora niba wubatse uruganda amazi y'uruganda azajya he umwanda w'uruganda uzajya he pwe kwizageza igihe uzakemura ikibazo naho se wubatse isoko niba ubwiye umuturage ati amazi yawe uzayafate numara kuyafata ucukura icyobi wawe kubera iki wubaka isoko warangiza amazi ugashumurira mu baturage ari byo abaturage bahari ya rusheshe bari kuvuga bati aka ni akaga rwose katuzi noneho rero hano mu mujyi wa Kigali nanone ibindi bintu bikomeje kuyogera cyane ni icyerekeranye n'abantu batwara ibinyabiziga byatubyita ibinyabiziga bigenda n'ibiziga bibiri amagare hano mu ngira ngo habaye ikintu mu Rwanda gisa naho wavuga uti cyabanje kuba ari nk'ikintu kimeze nka couvre-feu bikamera nko mu bihe by'intambara ubundi mu bihe by'intambara habaho ibihe bidasanzwe ntago mugomba gutaha aya masaha abantu abanaba ntago mugomba kugira amabariyeri akajyaho ku buryo umuhita bagomba kwerekana irangamuntu hakabaho imikwa bidasanzwe hano mu Rwanda ngira ngo mwabonye ko ibintu ubona ko urebye nko mu mujyi wa Kigali basa nkaho bari kugabanya ibintu bigendanye niho gushaka ko ahantu hagaragara niko ngiye mbibona nubwo bavuga ngo bari gusenyana no kubera ibiza n'ibiki icyambere bihereye ko aya mahema bubakaga bati
amahema barayasenya ari amahema yari business itagize n'ikindi natwaye kuko umuntu yashigaga ihema ahantu agakoreshereza mu bukwe bakamuha amafaranga n'ibiki n'ibiki wenda nibo bare bakavuga bati hari giha umutekano mu cyo ugasanga abantu bihishe muri ari amahema n'ibiki mu bikura kugeza igihe asigara inzu z'abantu bizizwi ziberwamo n'abantu bameze tubasha gukontrola ibintu bitaba hari ibintu byiri kuba byo gusenya mu kavuyo amvage urabona kagisozi barayirangije gisozi akantu henshi kamemu ntago ari amanege karantu rebuka bwo guti ntago ari amanege ariko ibyo byo byaje gusobanuka bavuga yuko kibaza atari amanege kayi atari amanege nk'ubutaka atahubwo ninzi ishobora kuba amanege kabitewe nuko ubwo icyo bashaka no kuvuga ngo basigare niba inzu zubatse ku murongo zubakwe ku murongo ikindi kandi byo kuvuga ngo zirako ariko zubakwe ku murongo ku buryo uhagarara nkiriya ugakontrola ku buryo amatara mbiga bakontrola ikintu cyari cyo cyose ngira ngo mwigeze kubona igihe bigeze gushyiraho itegeko ngo umuntu kwa kundi wubakaga ibipangu byawe ugafunga wamara gufunga bate ibyo ntago bishoboka ni wubaka igipangu cyawe ujye ushyiraho amadirishya cyangwa se ukora uburyo tuzajya uhita azajya areba mu imbere abantu bati se umukora uburenganzira bw'umuntu ko ari mu gipangu cye mujya kwirwa mu muhengereza kuberiye ariko byarabaye ibipangu bikigara uzareba ibipangu byinshi bagiye bubaka ku buryo bagenda bashyiraho ama ibintu bibonerana ku buryo uhitaho kuri muri controle asigara ari kureba ibiri gukorerwa mu gipangu cyawe no kuvuga ngo nta bintu byibanga ibi rero nabyo mugaruka ko ibi bintu byitwa ngo nakajagari cyangwa se ngo nokubaka mu manegeka aya mazu hari amazu yabayeho no muri za 1400 byabanjije ibyari byegereye mu gishanga nako hantu mu tubane ngo ni igishanga barasenya bakuraho ubona ko ari ahantu byo byose umuntu hagara nk'iri yakareba uko yishakiye ni nanalize zanjye ariko niko ndi kubibona mbitekereza mu myapolitike urabona iyo bagiye gisozi bagasanga inzu mwira hanga indi rahanga indi raha iyo barebye nko muri banyahe bamwe bise banyahe bakavuga bati aho kugira ngo amazi agenda yicucitse gutya ku buryo n'icyo umuntu akora tutagikontrola ubwo hasigara ari amatongo ku buryo uhagara nk'iri ukabasha gukontrola mbega hari ikintu ngendeye bahanini nkabona n'iri senya hanini niba rishingiye kuri kontrole ishobora kuba wenda is controle cyangwa zari sekirite nabyo bati kugira ngo tubashe gukontrola cyangwa se gucunga ibintu neza ibyo ngibyo ngenjya mbitekerezaho ibyo ngibyo niba atari ko biri wenda nawe wazana igitekerezo cyanjye wenda kuko niba bavuze bati kibazo samanegeka ashingiye ku butaka ati ninzi ishobora kuba manegeka kuko twakwikanga ibyo byaravuzwe n'umujyi wa Kigali ejo kubera ko uramutse ugendeye ku butaka bw'amanege ku Rwanda ukuntu rumeze rwose rumeze rutya ruracuramye hari inzu usanga kuko nko mu byaro hirya no hino ukabona kuko ibyo ari ibibazo ugiye gutera u Rwanda kandi nanone ntabwo buri gibiza ibiza ntabwo bizira ibyo kuvuga ngo inzu yubatse gutya na etage biraza bikayikunguta neza bikayikunguta etage bikarambika hasi ntimwabibonye se hirya no hino ku isi ukuntu byagiye bigenda imyuzure yagiye iba idateganyije n'ibindi banyarwanda kazi ibyo tuvuga biri hano Kigali byo ndumva byo ni ibintu byinshi twavuze ibyo ngibyo bigendanye none twikwije ikintu kigendanye na transport nubwo nabwo batayikemuye ariko nabyo bakagombye kuba babikemuye buri nta muntu wagombye guhagarara muri gare amasaha n'amasaha kuriya nabyo ngira ngo ntibarabona ko bishobora guteza umutekano muke ariko ubwo ikibazo ni bya bindi navuze ngo hari amafaranga babatipe bafite abantu bafite badashaka kugira ngo barekurage mu bindi bikorwa utamenye impamvu bayaryamyeho bavuga bati kuko ubundi mu gihugu wizeye neza uvuga uti nubatse ibintu birambye ukora uburyo ibintu byose bigenda neza ni ukuvuga ngo urainvestisi urashora kubera iki badashaka kuinvestisa muri business muri transport ku buryo abantu bose bajya bava mu muhanda ntibirwe bahagaze kugeza aho bahanyagirirwa izuba rikabica n'ibiki byose njya mbona abantu nabonye abadepite ngo niba ari paki ni ari iki bahamagaza ngo abo muri ntuza muri abo batwara abantu bababaza uko byagenze imyaka irashize baravuze bati amafaranga iyo ukojeje ku ikarita cyangwa se ugiye muri bisi uba ugomba no kureba interineti ayo mafaranga yose barayakarikiye babara miliyoni 140 izo miliyoni ubundi niko ari twebwe twagiye tuzitanga ko dukora transport n'ibiki kubera iki nibizo izo miliyoni kubera iki zitagaruka ngo zijye mu baturage zijye gufasha abaturage bakennye tabi icyo gihe cyakagombye kuba ari zitagiye ngo zigabirwe n'abo bantu ubu hari ahantu ziri uzarebe ko zizagaruka bagombye kuba bari kureba bati izi miliyoni zishobora gutangira ikigega cy'abanyeshuri bati bakennye
utabashe kujya kwigikitsa kamufasha ishobora kwishyura abantu mitiwere do sante zishobora gufasha abantu bari ku bari ku miliyoni 140 ingahe ufashe nka wenda nka miliyoni nka zingahe hari abantu benshi zakubakira muri bwa buryo no kuvuga ngo ntibabona ngo nyirazo nitwebwe n'abanyarwanda twagiye mwizo modoka wari wese kigeze batumiza ufite ikarita wese tuzaze kugira ngo tugusubize amafaranga ariko amafaranga yakombye kuinvestiswa mu bikorwa bizamura abanyarwanda cyane cyane abakenye aho kugira ngo gume mwabo bakire nta kintu bari kwemaza miliyoni 140 rero ni nyinshi cyane ibyo ngibyo barabirebaka ariko bakirengagiza yuko baramutse bakoze investisoma neza nubwo bavuga ngo barwanya kajagari ahubwo nibo bagateza ariko bateza kajagari mu nyungu zabo kuko nta kajagari karenze kwirwa abantu bahagaze muri gare imvura iri kubanyagira kandi ubona wagira ngo ni isoko n'amaduka muzagire ibihe abanyeshuri bari kujya kwiga biba birenze no mu bindi bihe abakozi bari gutaha cyangwa bari kujya bari kugenda mu gitondo nibyo biba birenze bajya ku kazi ibyo ngibyo none ngo gusenya amazu ngo nibyo ngo amazu ni yari guteza akajagari n'ibiki akajagari abona umwanyu none se tugarutse kuri ibyo abari gusenyerwa bari kujya he bari kubaho gute ngo muzagende turabasenyeye ibibanza ngo nibibona abakiriya muzajye muza mufata amafaranga ibyo ngibyo biteye ubwoba kandi biteye ishozi twigarukiye ro kwa bantu b'abanyamagare kubyerekeranye n'abanyamagare reka tubanze twumve neza icyo bavugaho aho bavuga bati ibi bintu biraturambiye ndetse dushobora no kuzabona rwose arifata ni ukuvuga ngo bo baraza bahita bagukurahije bakubwira ati icara hariya ntabwo tuza bariho nta myenda bambaye nta karita bakwereka waraza akakubwira ati va hejuru y'igare wavuga se ndimo ndazira iki bagahita bakwambika ipingu ubu hari bamwe bagiye igikondo reba nk'ubu bayirukanganye ikofi ihubuka mu mufuka ibyangombwa biratakara n'amafaranga nari mfite aratakara kandi nari nkeneye ejo kujya kugurira umwana amakayi akajya ku ishuri umuntu araza gufasha yambaye siviri kumbwira ati urambaza iki kumwarira kumwurira igare urambaza iki uvuga gukubita ipingu ugakomeza aho yaragiye ryari intunzi abafashe irindi ryanjye naryo bakaba rijyanye nimba icyo kibazo gihari bitegure ngo ntabwo abana banjye bane batatu bazajya kubura unjeho na telefone ndabivuze si ukwigaragambya cyangwa se iki ariko ntabwo nzajya kuburara impamvu ko mfite telefone nzayitwara nkuzemo kode abana barye nibamfata abana se ikizi bo mu mujyi wa Kigali bavuga bataho kugira ngo twebwe tuzicwe n'inzara twebwe tuzemera tugire gute tujye kwiba twibe iyo kuya abantu mu kazi bakoraga nta handi ushaka kubohereza bagakoraga ku mugaragaro ntawe bahohote ntawe bagize gute bazasigara bakora nijoro bakora amarorerwa cyangwa se bagende bagufunge kaci nuko nguko security za mu gihugu bibazo bikaba ibindi hano rero ngira ngo abanyamagare bamaze igihe n'ubundi babakora mu muhanda ngo bateza akajagari ubu ngubu babahaye amasaha ya saa 12 kuba bavuye mu muhanda munyegara ati bafashe igare ryanjye barifunga amezi abiri nta n'amanda abaho noneho ubu ngubu abanyegara bakavuga bati uri kubona abantu bambaye sivire bya bindi navuze nanga ibintu by'abantu baza bambaye sivire ukabonana gupakira kujyana utazi niba ari kazungu cyangwa se nini abantu bakoze kinyamwuga bakareka gukora bihishe umuntu wambara sivire ajya gukora ubuze abaturage bamuhindukiranye baturi igiki nawe bakamuniga hano hari inzego hari polisi hari igisirikare niba ari izirondo zifite imyenda zambara niba abanyerondo badasoba bafite imyenda niba polisi bafite imyenda niba abasirikare bafite imyenda ni kurwa pahazi imye abantu bambaye sivile baza bikora abantu tutazi iyo banabajyanye haravuga ngo babajyana kwa kabuga nabyo ntushobora ntiwakwemeza ijana ku ijana kuko ariho babajyanye bakwiriye gukora mu buryo nakwereka ati ni njyewe ko suri mu iringiri n'iringiri ariko ku iki ngiki cy'abanyamagare ndavuga nti ibingibi bashobora kubikora nabyo mu rwego rwo kugira ngo baci intege nyine abanyamagare niba babonaho ko ari benshi cyangwa se kibashaka ko bavamo niba gutwara igare uba nubwo baguhohotera ejo ntuzagaruka gutyo mpaka abantu bagiye bashiramo burundu birangire abantu basigare umujyi rwose wera bawucungira umutekano ko bashaka niba ari byo bari gushaka ariko burya njye mbabwira ngo burya sekirite ni y'abaturage abaturage nabo banateza sekirite sekirite nanone ituruka mu bikorwa byiza ukorera abaturage abanyarwanda burya naranabivuze abanyarwanda ni abantu bitonda abanyarwanda ni abana beza abanyarwanda ni abantu mbega muri rusange umunyarwanda ukubita agaceceka wicisha inzara agaceceka urandurira imyaka agaceceka
usenyera inzaga ceceka ntakuna abanyarwanda batubashye buri FPL inkotanye wagira ngo sinzi ibyo yabahaya ahubwo kandi nahantu bipfa kuba kugira ngo usenye ubyonyu uzarebe n'umuhanda ujya kunyuza ku muturage w'umuntu muri abihugu byo byahe akavuga ati hano hantu ntago mbagurisha nibikorwa bya bikorwa bivuga ngo nibikorwa ngo buri rusangi nabyo wagigeramo agasigara tuye hagati mu kibuga ati ngiye ntago mpagurisha kandi wamuhaye amafaranga ariko akavuga ati iyi ni gakondo yanjye ariko ikintu cyakozwe bwa mbere hano mu Rwanda kunetarariza abaturage kumwambura ubutaka ukavuga ngo uyu ni umutungo bwite uyu ni ubutaka bwite bw'akarere ukitwa kukodesha kandi ubutaka rubwawe ukizwa ko ukodesha ngo imyaka ingi warangiza bakajya baza kwa kumusoro w'ibyo ukodesha kajya gusorera iby'abandi kandi ubutaka bwari ubwawe gusa ariko icyo ngicyo ntimugire impungenge baturage tuzabyigaruza ayo mategeko tuzayasesa twongere dusubirane ishema twongere dusubirane ukuri kwacu twongere dusubirane ubutaka bwacu gakondo buri muntu ajya amenya aho ari gusa kwigarukira ku bibazo bigenda birebana na hano mu Rwanda ngirango bamwe mu baturage basenyewe n'ibiza bo mu karere ka Rutsiro batahawe ubufasha baravuga ko batinya gutanga amakuru banga ngo banga ko bimwa serivisi n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze dore ko hari bagenzi babo bazimwe kubera ko bavuganye n'abanyamakuru hano ndabona iyi nkuru yatambutse kuri TV1 ku itariki ndumva hari nijoro itariki 25 makuru ya 2:30 ariko banashyize ku Facebook page yabo 26 mu masaha ya 7:00 gutyo iyi nkuru urumva ko ari inkuru yabaye kimomo urumva ko ibintu bikomeje kuba ihwandabaga akomeza ariko mu murenge wa Shingiro mu karere ka Musanze hari abaturage bavuga ko bahangayikijwe n'uko ubuyobozi bwabo bubatwarira amatungo iyi nkuru twayevuzeho hari i Musanze hari mu murenge wa Shingiro ntago byoroshye Musanze ubukene buranuma kubera iki kubera ibibazo bihari barwariza aho gafumbira Musanze kiriya gice cy'amajyaruguru ni mu butaka bw'ibirunga ubundi abaturage bari kurira hirya no hino twabuze ifumbire yahenze imbuto yahenze niharyari kuko niba warabayeho kera nirya ari umuturage yigeze yagusaba leta ifumbire nirya ari umuturage yigeze ajya kugura ifumbire nirya ari umuturage yaguze imbuto warayihunikiraga ifumbire abagu yifitiye irunze hariya y'imborera ukajya kumenamo kandi niyi ifumbire mva ruganda kugira ngo byere naho ikenera imborera umva ibintu bibera icyago kandi imborera kera wayikoreshaga yonyine kandi ukeza neza umusaruro warimo nanjye mu Banyarwanda hano bakomeza no kw'abahinzi bo mu karere ka Gisagara bavuga ko basanga bakorera mu gihumbu kuko ngo mwihinga buri kimwe bakenera kiba gihenze nyamara mu gihe cy'isarura ugasanga ibiciro biri hasi ibi ngo bigatuma bahora bakorera mu gihombo ari nayo mpamvu ngo nta muhinzi muto upfa gutera imbere ngibyo nibyo ibintu bizwi iyo imyaka yeze tuvuga ibishyimbo byeze buryo ibishyimbo biri kugura muri 100 ariko mwobu ngo iyo uko ibigenda birangira iminsi igenda irangira ibishyimbo bigenda byikuba nko ibishyimbo biri kugura amafaranga ibihumbi 200 hano mu Rwanda urumva rero ko n'ibishyimbo nk'ubu mu gutera ariko mu gihe bari gusarura ubwo nta n'ibihari kubera ko n'abantu barumbije mu buryo bugaragara abaturage ba Gisagara bafite rezo bafite ishingiro mu byo bari kuvuga ibi ni ibintu bigiye biteye uko byifashe hirya no hino ku isi hano bagaruka ko abayobozi bavugwaho gufatira amatungo y'abaturage batishyuye mitiwere abatwara abagenzi ku magare baravuga ibyo ni ibyavuzwe byo byarahise ibi ni biri kugenda bihita hirya hano mu Rwanda hari abaturage mu mirenge itandukanye yo mu karere ka Gisagara bavuga ko bahangayikishwe n'aborozi bajya birara mu myaka yabo bakayahirira amatungo ikibazo bavuga ko cyarushijeho gukara muri iyi mpeshyi iheruka hariya mu baturage Gisagara abaturage baho bamerewe nabi byo baravuga ko imyaka yabo igenda abatunzi bakaza bagaturira imyaka bakonesha cyangwa se bakaza bakukumba iki buhinzi n'ubworozi umuhinzi ntago ngira ngo si no kugisagara gusa no mu majyaruguru mwarabibonye abaturage ariho twaganiraga cyangwa zaravugaga bati iyo ugiye n'uwo muntu yaje n'abaza kutwiba ubwabo ajya kukwiba ejo akabaragarutse nta wamenya uko ibintu bigenda hano rero ibya hano biba ari insobe rero cyane mu murenge wa Narabana mu karere ka Rulinda abantu bataramenyekana bibye mudasobwa 36 za projecteur na projecteur
ebyiri abanyeshuri bigiragaho ku kigo cy'amashuri yisumbuye cya Kiyanza ubu hakaba hakomeje gushakishwa abibye ibyo ngibyo. Urumva mudasobwa 36 ikigo baba bagihombeje nizo zari ziri muri nuzu rw'abanyeshuri niba bigaga computer science finish. Ubwo mwitegure ko ibintu birangiye kuzabona izindi bizabigoye. Iyo projecteur rero bakoreshaga kugira ngo iyo projecteur bakoreshaga kugira ngo babashe kubona amashusho neza bikuta bigaragare n'iki. Urumva ko ahangaha bakubita bya bindi mvuga ngo ari byo byabandi bari abanyonzi bavuze bati mutwirukane mu muhanda turaje tugiye kukwereka. Suko nguko se uzaje genda n'inzu ya usange bayisakambuye inzuge baziteruyemo ibintu byakome bajye mu bigo by'amashuri nka gutyo bibe binjire mu modoka parike modoka baze batwara ipine udra mwirirwe mu Rwanda. Ikintu cy'ambere wagombye aho kugira ngo kereye abashomeri wakereye abantu bari gukora benshi wo burirwa wirukana ko bazunguzaye ubafata ubagiteru bajyana ku bakabuka kandi bari gukora ntawe bibye gushakisha uko watera imbere ntawe ubangamiye ubwo ngubwo umudama kwihoreye sibyo akirwa mu busambanyi cyangwa se umukobwa ejo akaza agatera sida umwana wawe kubera ko ibyo niba umuntu yariyemeje kwikora akavuga ati reka nirwaneho nikore wagombye kumuha opportunity cyangwa se amahirwe yose kugira ngo akora atere imbere aho kugira ngo ugende ujye kumufunga. Ikindi uwo munyegare niba yagerageje urabona n'umuntu ugushaka kuzamuka iyo uhereye ku igare hari igihe ugera kuri moto rundi ukagera ku modoka ejo umuntu ukasanga wageze ku bindi na wagombye kugerageza ukavuga uti banyegare ko mutize amategeko y'umuhanda mukamuri kugenda mu muhanda nabi n'umufatira igare ngo ugende urifunga amezi abiri ukagenduka ku inyigisho zikagenda ukabaha amahugurwa menshi ukahora ubigisha uko bagenda mu muhanda n'icyo kuba uba giturutse mu cyaro azigaye ryo mu cyaro yigenda mu muhanda yo mu cyaro agahita yiroha mu mujyi ukabwira uti mujye mugerageza mworoherane mu iki gihugu gitoya kuko uko byagenda kose narabibonye aho muri gereza iyo ugiyeyo baguhereza do bapima rimwe intambwe intoki imwe ebyiri intambwe ebyiri ukaziryamamo hitupima intambwe ebyiri ahurya aho uhagaze uziryame mureba uburyo uraburyamye ariko abantu baziryamamo nuguvuga ngo ahantu abanyegare bashobora kuba ari benshi abanyemodoka ari benshi ayo kubera ko ariyo sisita ariko igihugu giteye nyine abantu bakakibanamo mu mubyigano ariko bakabaho utavuze ngo abangabo ndabakura mu muhanda abantu ndabahombya buriya munyegare naza ejo n'ubundi niwe uzajya kumva yacunze ikigo cy'amashuri yamara gucunga cya kigo cy'amashuri ibirimo byose yabi leta izasigara iri ku muzigo yiteje nubwo uko mukeye amabandi menshi cyangwa uko mubuza abantu gukora niko muri korora ibisambo kandi ibisambo ntabwo bizaza kwiba twebwe babakene gusa bizadukokora nabyo byibe namwe bibagereho n'abandi duhore muri manka duhore mu bihombo bidashira by'igihe cyose. Banyarwanda kazi rero ndumva ikintu cya mbere cyagombye gukorwa atari uko twaharanira ibintu byo guhana mu buryo burenze. Nigeze gukora ikiganiro ndi kuvuga cyane kuri noza ku byerekeranye no muri gereza. Muri gereza umuntu yohereza amafaranga akamara amezi angahe ataramugeraho, sibyo? Amafaranga ataramugeraho akamara imyaka akamara amezi angahe niki ku banyururu bamwe na bamwe ariko cyane cyane zimfungwa za politiki bikabanza kuba induru cyangwa se ibindi nongera kuvuga ubuzima bw'abantu bagiye bafunze ariko icyo kiganiro ndamuze kucyumva ntabwo nshaka kukigarukaho ariko uwo ari wese kiramuha ishusho y'ukuntu yagombye kwitwara mu isi kuko nibyo navuze nti n'umukanya uricara wabona bikomeje ugatangira gusaba abaturage kugira ngo basakuze make noise wari president narabibonye uriya mu president warumaze imyaka ari bongo uko yavugaga urwo rero no kuvuga ko ibintu ntabwo biba byoroshye yigereza nyako yageretsweho azira hano rero nanone hari indi nkuru iri kuvugwa ntabwo narangiza ntayisorejeho. Hari umunyamakuru bita ngoboka bita Sylvain twigeze kuvuga wafunzwe wakundaga kuvuga ibibazo byari Karongi uyu munsi rero nibwo yagaragaje ibibazo by'uruhuri yarezwe ngo ubwo bamujyanaga mu nzererezi ngaho mbwira igihugu gifata umunyamakuru w'umwuga kikamujyana mu nzererezi ejo bagira ubusa azajya mu nzererezi ejo bundi uzajya gufata usange babagira ubusa rike nabonye wagiye gusura ntoza wagiye gusura cyuma hasani usange bamukubise mu nzererezi yagiye kwishakira inkuru
nuko bigenda nuko bigenda rabitangira ari byo tubwira tuti banyamakuru cyangwa dushimira abanyamakuru bari kugerageza kuvuga ibibazo biri mu magereza twagiye twerekana kera abantu bicecekeye hari hano ni hafi hari kujya abastari hari kujya abakigose hari kujyayo n'abaprezida bajyo nabonyero ntoza ababobo bajyo nabandi umuntu wari wese yagombye gufata gereza neza yagombye kureba neza uburyo yagombye ko atagombye guhohotera imfungwa muri makeya ee abantu bitonde bitonde cyane nabonye uwo bita ni jarasi ninde noza uriya nkundi neza nabo vuga ati nagiye ntanze passport nabo nyumvire ikintu gitangaje cyane igihugu umunyamahanga iyo aje yerekana passport urukwego rutazi ko passport ari icyangombwa international passport irimo indangamuntu irimo ibyawe byose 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 umbwira urwego hano mu Rwanda iyo passport yatanzwe n'igihugu idashobora kugira ikora mu gihugu passport idakora mu gihugu kandi igihugu yaratanzwe n'igihugu okay gereza noneho izafate intuza izafate icyemezo nimara gufata icyemezo ibigenze gute itange passport zawo cyangwa siranga muntu zazo z'abazajya bajya gusura muri gereza niba yumva rakarwa ubwayo FPR zaje ndifate gereza ivuga itudoregereza uko imeze kujya gusura bimeze gutya na gutya gutya na gutya kuko gusura icyo tuzi umuntu asurwa gusura nuwo ari wese ko umuntu agira inshuti nyinshi hi biri rero no gupfubiranya imfungwa no guhohotera imfungwa no guhohotera abantu bagiye gusura sibyo nibyo twavuze tuti ari uriya mudamu watewe umubavu ari nozari ari abandi bagiye basurwa bose bakaburwa hari n'ikibazo byanze bikunze gikomeye gikwiriye gukora hano rero wo bita umunyamakuru bita ngo bakasoreye cyangwa se Silive wigeze kumara iminsi 45 mu kigo cy'inzererezi mu cyatungati mu karere ka Karongi yagaragaje uburyo mu bihe bitandukanye yagiye agerekwaho ibyaha azira uburyo yakoragamo umwuga w'itangazamakuru ngoboka mu kiganiro yagiranye kuri radio TV 10 yasobanuye ko byatangiye ashinjwa gukora ubucukumbuzi bw'amabuye y'agaciro ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro mu buryo butemewe ati njyewe baraje iwanje barankomangira bambwira bati sohoka mbona barantwaye bampereje ikarayi yikorere baramfotora bati genda wowe uri umucuruzi w'amabuye y'agaciro irego min cyangwa se irego mining baravuga barantwara akomeza avuga ati kandi yavuze ko yigeze gufungwa yageretsweho icyaha cyo gusambanya umwana ati bari bafite systeme bari barafashe ubwo nakoraga inkuru ikomeye nitabye kuri libu nk'inshuro 10 ngo ngwino ngo warongoye umwana w'imyaka 17 nababaza nti umwana narongoye nuwuhe bakanyereka ifoto metre wanje akavuga ati none se umukiriya wanje yarongoye ifoto bati oya yamurongoye mu myaka ibiri ishize kuva mu kwa mbere kugeza mu kwa gatatu ese ari hehe mwamuzanye bakatwereka ifoto urumva ukuntu uwo munyamakuru byagiye bigenda uwo bita ngoboka kuza ukajya kuburana n'ifoto batanerekana umuntu no ku yindi nshuro nabwo ngo yari yakoze inkuru ikomeye yasobanuye ko icyo gihe Libu yamuhamagaye ati ngo ni ukuri Libu Rubengera ngwino ngo ni kuri Libu Rubengera ngwino witabe kuri ya dosiye bakongera bakampondesha iyo nyundo bigeraho ngaho Libu iravuga iti erega nukujyana kwa muganga metre wanjye aravuga ati umukiriya wanjye muramujyana kwa muganga aratwite ariko ngicyo numuvuno ariko ngicyo numuvuno babonye ko udakora yari inyundo bari barafashe yo kumponda icyo gihe no kubera numva icyo bita umunyamakuru hano kuntu ari akaga ubwa nyuma ari nabwo yamfungiye muri tongati yafungiwe muri tongati ngo yashinjwe ubusinzi ariko ahamya ko kunywa inzoga atari ikibazo cyo kumufungisha ati banshinje ubusinzi turaganira umuntu aragushinja ubusinzi njyewe ndi umukozi w'akarere kuri nywa byo rwose ndari nywa ariko ni byacitse nari namena ikirahuri cy'akarere se cyangwa undi muntu bari bantora muri bordire se nywa mitsingi ndayinywa pe abantu bakwiye guhindura imyumvire mu gufatwa kandi irindi kosa yashinjwe
ngo niryo gukora umwuga w'itangazamakuru adafite ikarita y'umunyamakuru gusa arashima urwego rw'abanyamakuru bigenga RMC kuko rwo n'umuryango utanga ubujyanama mu mategeko rwaramuvugiraganiye rukerekana ko kuba afite iyacyuye igihe bitamubuza kuba umunyamuryango kuba afite iyacyuye igihe bitamubuza kuba umunyamuryango hariya cyuma hasane nta akakantu tukakarutseho niba baravuze gutyo cyuma hasane hariya nta ntuza yari afite iyacyuye igihe akakantu naho kari gakwiriye kure gukotwa cyuma hasane ndibuka ko ashobora kuba yari afite ikarita yacyuye igihe ni ari gushaka indi noneho ngoboka yatawe muri yombi n'inzego z'umutekano tariki ya 14 nyakanga 2023 arekurwa mu ntangiriro z'ukwezi kwa Nzeri aravuga ko yafashwe ubwo yabazaga impamvu hari abantu bafatirwaga muri Rubengera hari hashize iminsi mike anenze akarere ka Karongi nyuma yaho hari abakozi bako birukanwe mu buryo butemewe n'amategeko bagatsinda mu nkiko hano rero ni ngoboka ubita Silve wari umaze igihe afungiye mu nzererezi abanyamakuru nababwira iki nimutakora rero ngo mu babantu b'abagabo ibyo birabareba nimuzambwire bazaba kafunga babakanyage nkuko natwe badukanya nk'abanyapolitike burya itangazamakuru na politike ni impanga buryo uko byagenda kose akarengane iyo kariho abantu kugira ngo bahagarare kwerekana karengane birakora karengane kararyana kararyana tugomba kukamagana twivuye inyuma aho gaturuka hose nuko rero mu bigano twabategura icyo ngicyo cyari kirimo mukomere cyane witeka komeza barinde Nimwizerwa Silva Perezida Pesimbera kuri Kigali mu Rwanda ikiganiro tuzongera Imana ikomeze ibarinde bafashe bahe guhaha muronke n'ibindi byose cyaho